Tukivuga ku mibereho ndetse n'iterambere muri rusange dukomereze mu karere ka Bugesera aho hari abaturage bo muri ako karere baturiye ibiyaga ndetse n'abashoramari babibyaza umusaruro umunsi ku munsi bavuga ko imirimo irimo uburobyi ubuhinzi ndetse n'ubworozi bakorera kuri ibi biyaga ngo byihutishije iterambere ryabo ndetse binahindura isura aka karere kari gafite mu myaka yatambutse inkuru irambuye twateguriwe na Calixte Kaberuka. Umurenge wa Gashora numwe mu yakarere ka Bugesera ifite ibiyaga 4 mu 9 biri muri aka karere. Ubundi muzi batangiye urubyi ryari? 1982. Mu masaha y'icya munsi abaruba mu kiyaga cya Mirayi bibumbiye mu makoperative y'abaharubira umunsi ku munsi. Nibwo batangiye imirimo yo gutega amafi kugira ngo ku isaha y'9 z'igicuku batangire noneho imirimo yo koroba nyirizina. N'uburobyi bakora bambaye n'imyambaro ibafasha kwirinda impanuka zo mu mazi. Hakizimana Vianney avuga ko amaze imyaka isaga 40 atangiye umwuga wo kuroba muri aka karere ka Bugesera. Ubuzima bwanjye navukiyemo navukiye ku kiyaga cya Bugesera Gashora. Ahantu umurobyi. Nabanje ubuhinzi nyuma nkuzaho urobyi. Ntagiye kuroba icyo cyagejejeho ntaje kubaka mbona urugo. Mbona umuryango nk'utunze nta kibazo afite n'umuryango. N'abanyamuryango bacu tuba dufite nayo bimeze neza. Nta kibazo mbihandi dufite bufite ubwizera bw'imboga ntabwo rwose. Uretse uburobyi bukorerwa muri ibi biyaga binifashishwa cyane n'ababituriye mu bikorwa byo kuhira. Urayineza Pierre Celestin we tumusanze ari gutera umuti wica nkongwa mu bigori. Uko atera umuti ni nako muri metero nke aho awuterera hari amatiyo mato ari kuvomerera inyanya. Mu buhamya bw'uyu muhinzi yumvikanisha ko badasiba gusimburanya ibihingwa kubera kuhirisha amazi y'ikiyaga ku buryo ikibazo cyo kutihaza mu biribwa ngo bagisezereye burundu. Kubera yuko buri gihe yuhinga nuko ngo nta kintu kimwe isonza ikindi cya kabiri kiyongereye kuko tuba dufite amazi buri teka duhinga imboga. Imboga zidufasha mu rugo ugasanga bitugira umumaro igihe kinini. Ikindi cya gatatu iyo buri teka tubufite aya mazi nk'iki kigo babona ko gisa neza. Ikigo buri teka duhora tugira ute duhora tubona kawunga duhora tubona igikoma cy'abana buri gihe kandi n'ifaranga rikaboneka. Nkanjye nk'urugero nk'ubungubu nkanga iyo mpinze ntabwo nshobora kubura nibura ibiro 500 by'ibigori. Iyo mbonye ibiro 500 ni ukuvuga ngo akamaro kabyo ibyo biro 500 nkuramo kawunga nkagenda nkaba najyana ku isoko na mitiweli ikaboneka. Urumva ko rero byagiye bitugira akamaro kanini. Nahinze ibitunguru bise zishize nakomeye mu 340. Mu iyo 340 napavomye inzu nguramo n'igare. Nishara mituwele, doni vishimba na hii. Kurumpa kwa mpote, tutuajiza kuchi, kwa tukwara bonyeri kasi. Kurundi ruhande, abasho imari mu buhinzi cyane ubw'imbuto bahamya ko guhinga mu nkengero z'ibiyaga nk'ibi. Byazamuye ubwiza ndetse n'ingano z'imbuto zirimo amacunga, imyembe n'ibindi. Nkuko bisobanurwa na Bankundiye Brigitte, umukozi wa Gashora, Agro Ecotour, bahinze z'imbuto ku buso busaga hegitari 7. Umurenge wa Gashora. Aya mazi nkuko mwabonye nk'ubu turi kuyakoresha igikorwa kimwe na kimwe cyo kuhira. Wabonye ko dufite sisiteme ya irrigation. Iyo tudakoresha imirasire dukoresha moteri tugashyiramo mazutu tukazamura amazi muri reservoir dufite amazi akagaruka mu bihingwa byacu nkuko wabibonye. Mu gihe cy'izuba rikabije cyane. Ubu buhinzi ububona ari bwiza n'ibihingwamo ari byiza. Bimwe turabisarura tukabicuruza. Ntabwo ushobora kumenya ingano y'umusaruro usarurwa muri iki cyanya. Cyane wabonye ko ubu turi kuri orange ariko ku myembe dusarura imyembe dushobora gusarura na toni 50. Nibiyaga kandi byanabengutswe na ba rwiyemezamirimo maze bubaka amahoteli akomeye yakira ba mukerarugendo. Usengimana Eugene umukozi wa Bugesera Lake Hotel agaragaza ko batari bizeye kubona abakiriya nk'uko ubu bimeze. Batangiye kutuyoboka byibuze wenda mu cyumweru ushobora kubonamo nk'abantu nka 300 bazina. Ikindi akandi kamaro wenda turimo kugenda tubona karimo kuza cyane ni abantu bashaka gukora amanama. Inama retreats baraza kuko ni hafi ya Kigali. Niba akeneye no kujya gukora kandi kazi Kigali ava hano akagenda akagakora akongera akagaruka akiherera akashyira ibintu bye ku murongo kandi noneho akaba ari ahantu hatuje cyane. Ndabona nk'ubu mwahoze mureba imvubu mo hariya iravuga nk'umuryango watemberanye umwana mu by'ukuri babyiga mu ishuri. N'agace kandi kabiri aborozi umugisha kuko inka zabo zibona ubwatsi ndetse n'amazi ku buryo no mu bihe by'impeshyi inka zabo ziba zishishe. Kiza kibi bishanga bitewe n'uko hano mu Bugesera haba izuba ryinshi no guhinga ubwatsi rimwe na rimwe mu mpeshyi kukuma nk'uko iradufasha muri icyo gihe cy'impeshyi kuko hoho hahora amazi ubwatsi buhoramo. Aborozi rero binabira borohera kuko ubwatsi buhoramo kandi
ntara amafaranga bagutanga no kugenda ukahira ukazanira inka. Gusa nubwo bimeze gutya, imihanda myinshi yerekeza aho ibi biyaga biri ntabwo ari nyabagendwa, kuko bitorohera abashaka kujya kuruhukira mu mahumbezi yabyo. Aka gace karimo ibiyaga 9 bituwemo kandi na zimwe mu nyamaswa zirimo n'izinkazi, ku buryo abaturage bagirwa inama yo kutabivogera kugira ngo hatagira uzivutse ubuzima. Kalixte Kaberuka, mu karere ka Bugesera.